Ikaze bakunzi ba semugeshi bayingana Dossier analytique igitondo cyiza turi tariki 21 Mata 2026. Ikaze muri kino gitondo aho tuzindukanya amakuru agezweho ku rukuta rwa Mario Naufo na kindi gitegerejwe uyu munsi ni ibiganiro bigomba guhuriza hamwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'igihugu cya Iran. Ni ibiganiro ariko kugeza ubu nta cyizere gihari, biranamenyekana niba delegation cyangwa se bagomba kuganira bahageze. Gusa hari imbaraga zashyizwemo, umuhuza ariwe Pakistan, habe Marshal Munir ukuri igisirikare cya Pakistan yavuganye ndetse anaganira na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, avugana kandi anagera i Tehran, avugana na Perezida Masoud Pezeshkian ndetse n'abayobozi bakuru ba IRGC. Ni Pakistan iri gukora ibishoboka byose ngo ishyiremo imbaraga, ariko kandi abaganira bo bafite byinshi batarumvikanaho. Ibyo rero byinshi harimo n'ingingo imwe ikomeye. Dufite ingingo eshatu ziri buze kuganirwa mu masaha ya nyuma ya saa sita. Uyu munsi nibwo ibiganiro biteganyijwe nyuma ya saa sita, ariko haracyarimo zabiranega. Gusa icyo wamenya nuko IRGC ndetse na delegation y'aba Diplomate ya Iran niba nagera hariya cyangwa se nibaza kwinjira mu biganiro, hari kuvuguruzanya hagati yabo, ariko bikavugwa ko ijambo rinini rifitwe na IRGC. Turaza kuba tubirebaho muri rusange tumara kureba izo ngingo. Ese ubundi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zivuga iki, cyane ko amakuru aturuka imbere mu bamwe mu bayobozi bakuru mu by'umutekano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagane na Axios bavuze ko hari ingingo eshatu ziri buze kuba zigwaho. Nazindi rero, ingingo ya mbere no nuclear weapon. Igihugu cya Iran nicyemerewe gutunga intwaro kirimbuzi. Uko Iran yagoragoza kose nizemererwa na nubwo yemerewe gutunga intwaro kirimbuzi. Kabiri, nago Iran yemerewe gutunganya nuclear izitunganyirije imbere muri Iran. Icya gatatu nibijyanye n'ibyiswe temporary freeze. Hanyuma ibi bya temporary freeze ni ukuvuga ngo nibijyanye n'imitungo y'abanya-Iran yagwatirijwe, bikavugwa ko myinshi muri yo n'ubundi hagaze agaciro kabarirwa muri miliyari 20 z'amadolari y'amanyamerika. Ariko iyi ngiyi nubwo ari ingingo ikomeye cyane, kuko Iran ukurikije ibyo ishaka nta nubwo nyirizina iri kwita cyangwa se ngo ishinga agati kuri iyi mitungo yabo yafatiriwe mu mahanga, ahubwo icyo Iran iri kwitaho cyane nibijyanye na projet nuclear ndetse na programme za missile za kira gihugu. Reka duhere kuri kubijyanye n'izi ntwaro kirimbuzi. Iran iri clear kuri iyi ngingo, cyangwa se yatangaje ko ibi bijyanye no kubuzwa kuba yatunga cyangwa se ngo ikore kirimbuzi, yo ihamya ko imishinga migari ifite kuri ubu ari ya gisivili, nta bitekerezo byo gukora intwaro kirimbuzi bafite. Ibyo ni biri mu ntekerezo zabo, ariko binahabanye wenda n'icyo umutwe udasanzwe wa gisirikare wa IRGC ukunze gushinzwa, kuko nk'umutwe ufite mu nshingano kurebera umutekano w'igihugu, birumvikana bo bavuga ko ikigendero ari mwizi projet zabo bagendereye gukora intwaro kirimbuzi, ariko bagahakana. Hanyuma hakibazwa rero ubu butare bwa uranium cyangwa se plutonium, ariko ni uranium muri rusange muri gutunganya mujyanisha ku ijanisha rinini ryo gutunga kirimbuzi, byo bihagaze bite? Ugasanga IRGC nifite icyo iri buze gusobanura kuri iyo ngingo. So icyo wamenya rero ni izi ngingo eshatu ziri buze kuba ziganirwaho, ariko kandi abaziganiraho nibizwi neza niba mu by'ukuri bari buze kuba bari hariya. Impamvu ni iyi: The Hormuz letter na Amakuru ishyize hanze, Vice President Vance will not leave for Pakistan until Tuesday, contradicting Trump earlier statement today that the delegation would land within hours. With 16 hours flight, Vance arrives Wednesday evening
local time. The ceasefire expires Wednesday evening Washington time, with the last round of talk lasting and Iran saying they won't attend this round. Either Trump will need to extend ceasefire cyangwa se intambara itangire. Amakuru yagiye hanze aremeza ko uyu munsi kuwa kabiri J.D. Vance atari buze kugera muri Iran. Ikindi harimo urugendo rw'amasaha 16 guturuka muri Amerika ujya hara mu burasirazuba bwo hagati. Hanyuma agahenge gateganyijwe kagomba kurangira kuwa gatatu mu masaha y'ijoro, ari nayo masaha bitekerezwa ko J.D. Vance ashobora kuzagerera mu gihugu cya Pakistan aho ibiganiro bizabera. Ukurikije rero ibiganiro bishize byamaze amasaha 21, hari icyatangiye gutekerezwa. Either Trump hakanye ko azongera igihe cy'agahenge yahaye Iran, arasabwa kuza kubikora, cyangwa se intambara itangire. Ni impande zombi zigaragaza ko zifite ubwo bushake mu by'intambara, habe igihugu cya Irani ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nk'ubwo nubwo tuvuga ibi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo ziratangira amato aturuka hano mu Kigobe agana muri iriya nyanja cyangwa se mu nyanja y'Abarabu, nk'ubwato bwa Tupos bwarashweho kandi bukanafatwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Biravugwa ko bwari bugiye mu Bushinwa. Ubushinwa nk'igihugu kimaze iminsi kigaragaza ko gifite ubushake mu by'amasezerano bafitanye na Iran, cyane ko kimwe buriya mu byo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagiye zikumira kino gihugu cya Irani, bose basanga bari guhanganira kuri uyu muhora wa Hormuz. Ni impande zombi buri rumwe rushaka kugaragaza ko ari rwo rufite ijambo rya nyuma ku bishobora kubera hariya. Ariko Irani nk'igihugu birumvikana gikora kuri Hormuz nk'igihugu cyemeza ko uriya muhora nyine hari ibice by'ubutaka bwabo, nk'igihugu kandi cyemeza ko cyagabweho ibitero, nicyo gifite ijambo rinini kurusha Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagiye gutereka amato yabo hariya, cyane ko kimwe mu bintu buriya Iran igaragaza ko bari gufata nk'agasuzuguro harimo no kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri kugerageza cyangwa se ziri gushaka gushyiraho itegeko mu bibera hariya. Cyane ko Amerika imaze iminsi igaragaza ibimenyetso bya gisirikare, nk'ubwo ubwato bwa USS Gerald R. Ford biravuga ko bwagarutse buri mu nyanja y'umutuku, ndetse ngibi biratuma Amerika igira ubugenzuzi mu bice bitandukanye mu Kigobe, umura Hormuz ndetse na Yemen, kuko nago bisaba ino Gerald R. Ford ko yegera muri biriya bice. Oya rwose ni nk'ikibuga cy'indege kigendera, amato ashobora guhagurukira aha, cyangwa se izi ndege z'intambara mu nyihanganire zishobora guhagurukira aha ziyoga ibitero aho zishatse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ibi byose rero bisubiza inyuma intambwe yabimaze guterwa. Ariko ahangaha ngira ngo murebe ukuntu hari kubamo kwivuguruza kwa hato na hato nk'iyi Fox. Delegation ngigomba kuyoborwa na Vance, hanyuma Jared Kushner ndetse na Steve Witkoff bagomba kuba barimo. Ariko se Witkoff ndetse na Jared Kushner ubwabo bano bagabo bafite ubushobozi, ubukaka n'imbaraga zo kwinjira mu biganiro na IRGC bakagana n'abadiplomate bo muri Iran. Nta kibazo biteje. Ibi nabyo ni biri kwibazwa, ese birashoboka cyangwa nibishoboka? Ubwo kimwe muri ibi cyangwa se gishoboka hagati y'izi ngingo zombi nibyo muri rusange turi buze kugaruka mu masaha y'igicamunsi tubabwira ese impande zombi zabashije guhura, ese impande zombi zabashije kuba ziganira. Muze kugumana natwe birumvikana, ubundi mumenye byinshi bigezweho n'ibirimo biragenda bitangazwa mu burasirazuba bwo hagati. Blessings over blessings, muhahe kandi muronke.